Haleluya. Mwakire imbaraga z'Imana. Mwakire kubaho kw'Imana mu buzima bwanyu. Mwakireho imibereho misha muri Kristo Yesu. Muhindurirwa amateka mu izina rya Yesu. Nimwakire ubuzima busha mu izina rya Yesu. Mwakire imibereho misha mu izina rya Yesu. Mwakire isezerano ry'amaraso duhabwa na Yesu Kristo. Haleluya. Nimwakire ubutsinzi mu izina rya Yesu. Mwakire imibereho misha mu izina rya Yesu. Mwakire imbaraga sha mu izina rya Yesu. Mwakire amahoro mu izina rya Yesu. Yesu mwama ahimbazwe mu miryango yanyu, ahimbazwe mu buzima bwanyu, ahimbazwe mu mirimo yanyu, ahimbazwe muri gahunda zanyu. Ela sike la forme de la tondela hango nize la bonde la feria de nije la sike la forme. Yesu nahimbazwe. Haleluya. Uyu munsi twagize umugisha wo kubana n'umuyobozi wa Healing Mission, mwene data Evangeliste Patrick Kega Mahoro. Turagina nangwa dusuze mu ijambo ry'Imana mu mwanya muto. Imana yo mu ijuru ni umugisha, ni karibu. Haleluya. Imbere yawe n'ibyishimo bisa, abagusenga ntaco bazabura. Nyaburamano duhindukirire, utwuzuza urukundo. Imbere yawe n'ibyishimo bisa, abagusenga ntaco bazabura. Nyaburamano duhindukirire, utwuzuza urukundo. Mana yachidukunda yera, twoherereza abamarayika, twoherereza umwuka wera. Yesu mwiza ngwino. Mana ndagushimiye, ndagushimiye ku mwanya mwiza nk'uyu. Ndagushimiye kuri Imana yabanye natwe. Ndagushima kuri kumwe natwe mwana. Reka imitima yacu Mana wongere kuyuzuza amashimwe n'amagambo akomeye yo kuguhimbaza mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Nagira umugisha uyu munsi wo kuba hano, kandi ndashimira ko bampaye umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana mu minota mikeya, kuko amasaha y'ijoro. Imana ishimwe. Ndabasuje abo turi kumwe hano n'abari online. Imana ibahe umugisha. Turaganira mu minota mikeya cyane. Turasoma igitabo cy'Ingoma za kabiri. Ingoma za kabiri ni igice cya 5 ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 14. Haravuga ngo ubwo abavuzaga amakondera n'abaririmbaga bahuza amajwi, bumvikanishije ijwi rihuye, bahimbaza bashima Uwiteka, kandi barangurura amajwi yabo n'amakondera n'ibyuma bivuga n'ibintu bicurangwa, bahimbaza Uwiteka bati, Uwiteka ni mwiza, kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nuko muri uwo mwanya inzu ihera ko yuzura igicu, ariyo nzu y'Uwiteka, bituma abatambyi batakibasha guhagarara ngo bakore kubw'icubahiro, kuko icubahiro c'Uwiteka cuzuye inzu y'Imana. Amen. Haleluya. Ijambo shaka tukandira gatoya ni ijambo rivuga ngo tugere ku muzuro icyo tugomba gukora, cyangwa se indunduro y'igikorwa twatangiye kugira ngo icyo c'Imana kimanuke. Amen. Turi hano mu materaniro twaje gusenga, ariko tugomba gusenga kugeza aho tugeza ahantu tutagishobora gukora kugira ngo Imana ikorere muri twebwe. Haleluya. Ahangaha twasomye
ni igihe umugaragu w'Uwiteka Salomo yari amaze kubaka inzu y'Uwiteka, ngo umunsi wo kuyitaha cyangwa se wo kuyizindura, abatambyi bari biteguye bafite imihango bapanze, nka kwa kundi iyo muje mu materaniro hano muba mwapanze ngo azafira aririmba, nivaho batanga amatangazo, nivaho umushumba avuge, nivaho ibindi byose bikurikiraho. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo ahangaha ngo abaririmbyi bamaze kuririmba, ibyuma bimaze kuvuga, ngo bahujije amajwi, haleluya, ngo icubero cy'Uwiteka kiramanuka, ngo bituma abatambyi batakibasha gukora ya mirimo yapanzwe yose. Haleluya. Ndashaka kukubwira ngo inzu turimo tuvuga aya masaha uyu munsi ni wowe. Uri inzu yuzuye y'Imana, utuwemo n'Imana. Ariko barakenewe yuko ibyo dukora, ibyo twitwa ko ari iby'Imana tubamo, tubikora ku buryo bwuzuye. Twaje gusenga, yego uri umuririmbyi, yego uzuririmba, ariko ugomba kuririmba, ugomba gusenga kugezaho utakibasha kubikora icobero cy'Imana kigaragara. Haleluya. Nimba tugikora ibintu tukagezaho twebwe twumva ko twanezerewe, tukumva aho twageze ko ariho huzuye, hantu uzivuga ngo haraho nageze, ukumva wujuje, nta uragera. Haracakeneye ngo ugera ahantu ubwenge bwawe n'ibitekerezo byawe bigeraho bitakibasha gukora icobero cy'Imana cyamanutse, nibwo imbaraga z'Imana ziba zirimo gukora mu muntu. Haleluya. Ahangaha biriya tubwiye neza ko bari bateguye imihango igomba gukorwa, ariko kubera ko ngo bararirimbye bahuje amajwi, bahuza amajwi n'imyironge n'ibintu byose bivuga, ngo bihurira hamwe bizamura icobero cy'Imana, ngo icobero cy'Imana kiratema mu nzu y'Imana. Abatambyi, abashumba bananirwa gukora ibyapanzwe bashize ku murongo kubera imbaraga z'Imana zahageze. Icyampa amateraniro yacu akabamo imbaraga z'Imana zituma tutakibasha gukora ibyacu twateganyije. Haleluya. Icyampa twagira umugambi wo kuvuga ngo gukorera Imana kwacu ni ukurenga aho twebwe imitekerereze yacu itubwira gukora. Mu minsi ishize narimo nganira ku ijambo rivuga ngo kuramya Imana, ngo ni ukugera mu cyumba cyawe n'Imana aho utakibasha gukora, hanyuma Imana yonyine igakorera muri wowe. Haleluya. Tugomba kwinjira iyo turimo dukorera Imana. Si ngubu twaje ahangaha turataha, ariko se ubu kuramya birarangiye bishiriye ahangaha? Ikikubwira yuko ibyo tuba dukora tutaza tugera ahantu tugomba kugera, nuko iyo twaje ahangaha mu materaniro dutaha bikarangirira ahangaha. Ariko iyo kuramya kw'Imana twageze ku ndunduro y'Imana ntikurangirira ahangaha, kurakomeza no mu ngo zacu. Utaha uri mugenda uramya, no mu kazi ukagenda uramya, n'ahantu hose agenda uramya. Niyo uhuye n'umuntu akubwiye nabi, ntabwo uzumva ko amatwi yawe aba hayumva ibindi. Impamvu tukicumva abatubwiye nabi nuko tutaragera mu cyumba cyo kumva amatwi y'Imana, nuko tutaragera ahandi twumva Imana, amajwi y'Imana tutarayumva. Icyatumye wa mugaragu abwira shebuja ngo dore amagare atugose hano hanze, nuko atazabonaga amagare yarabagose. Nicyo cyatumye umugaragu w'Imana avuga ngo icyampa ugahumuka amaso, ngo ukabona ngo amaze guhumuka ngo abona amagare y'amafarashi yaka umuriro. Haleluya. Turacabona ibitubabaza, turacabona ibiturusha. Kubera iki? Kubera ko tutaragera aho tugera. Turacahura n'ibibazo mu buzima, tugacika intege, tukananirwa, ugatangira kwivovota, ugatangira kuvuga abandi, ugatangira kuvuga ngo nuko uzatuze kuri kanaka, kubera ko utarabona Imana. Imana tubabarire. Nitubona Imana tuzarenga imitekerereze batubwiraga, tuzarenga imitekerereze yacu. Uzi imitekerereze yacu iki tubwira? Izi kubwira ngo ugomba gukora, ukabona amafaranga, ugatunga urugo rwawe, ukabaho n'umuryango wawe. Ni iki zitubwira gusa. Ariko imitekerereze y'Imana izi kurenza urugo rwawe ikakujana ahandi hantu. Batubwiye kuko no kwezi kurangiye barimo biga mindset y'Imana, kugira imitekerereze ya Kristo. Icyama tukarenga
ubwenge bwo kubona ibyo turebesha amaso y'umubiri, tukabona ibyo tutarebesha amaso y'umubiri bihishe inyuma y'aha ngaha tuba tureba. Icyama tukinjira mu cyumba cy'umwuka, aho umwuka w'Imana kontorora twe tutabasha gukora, kugira ngo tubashe kwinjira aho Imana yaduhamagariye. Impamvu uyu munsi tukinanirwa nuko tutaramenya icyo Imana dushakaho. Uyu munsi impamvu tutarageraho tugera nuko utazi icyo uhamagariwe. Ushobora kuba utekereza ngo icyo uhamagariwe ngo ni ukuririmba gusa, bagwa mikrofone ukumva ko waririmbye, ukumva nyine ngo nicyo nahamagariwe. Mu materaniro natanze umusanzu wanje naririmbye, kuko iyo nza ko haba ntibyagenda neza, ariko haraho utaragera. Ugomba kugeraho uririmba, ukageraho urenga kuririmba kwawe, ukinjira mu kurimba kw'Imana. Haleluya. Ugomba kugeraho urenga, nimba ari ugusenga ugasenga bivuga ngo musengeshe umwuka, musengeshe n'ubwenge. Gusenga mu mwuka ni ukurenga uyu mwuka wacu tuba tuvugisha, ni ukurenga imitekerereze yacu, ni ukurenga imirebere yacu. Iyo tuba dusenga ukabona ikintu gitambutse urahagarara. Kubera iki? Kubera yuko uracyari muri wa mubiri. Ariko gusengesha mu mwuka ni ukurenga ibitekerezwa mu bwenge bw'abantu, ni ukurenga abantu muri kumwe, ni ukurenga abo mwicaranye, ni ukurenga uku twajanga turimo dusenga, ni ukurenga iyindi akandi kuvuga ngo ukundi kwezi gutaha uko usahurira aha ngaha. Ugomba kwinjira mu masengesho ya burundu. Haleluya. Biravuga ngo musenge ubudasiba. Gusenga ubudasiba si mana oya. Gusenga ubudasiba si ukuzana buri munsi. Gusenga ubudasiba ni ukwinjira mu mwuka w'Imana, tubagira imitekerereze y'Imana. Haleluya. Haleluya. Icyama tukarenga ubwenge bwacu buza butubwira ibyo uko bungana. Ubwenge bwawe ni bukeya, bukubwira ibyo ureba, bikubwira ibyo utekereza. Ariko nitwinjira mu mitekerereze ya Kristo, tuza tubona Imana, tukabona Imana gusa, tukumva Imana mu bwenge bwacu, mu mitekerereze yacu, tukabona Imana mu buzima bwacu, ukabona Imana no mu bibazo. Haleluya. Impamvu utarabona ikigaragazo ngo ushime nuko utararenga. Ariko iyo warenze tuzi ubona ibibazo, aho kiza ugaseka neza kuvuga ngo iyi ni Imana ishatse kunyereka. Haleluya. Impamvu uyu munsi itorero, reka mwe ngo rya Kristo cyangwa se itore, nimvuga itorero mwumve wowe nanje, impamvu uyu munsi twananiwe kugeraho tugera, impamvu uyu munsi duhorana amakimbirane nuko tutarageraho aho Imana ishaka. Turacyarebanaho, turacakandagirana. Erega n'ubundi abantu bari benshi bahagaze ahantu hamwe barakandagirana. Mwibuke igihe Yesu yatambukaga ngo wa mugore amaze gukora ku mwenda wiwe, aravuga ngo hari umuntu ukozeho. Intumwa zamubwiye gute? Uravuga ngo none boreho ukoraho gute? Turuzuye ko turagenda abantu bose bagutambuka. Ariko kubera ko Yesu atari imitekerereze y'abantu, yazabona ibiri inyuma yabo, arababwira ngo hari umuntu nkozeho. Haleluya. Mureke tugera ahantu bene data. Imana irashaka yuko turenga aha ngaha. Imana irashaka yuko turenga ibi turebesha amaso yacu. Imana irashaka ko turenga ubwenge bwacu. Imana irashaka ko turenga izo turebesha aya maso twa tureba. Twinjire mu mwuka, dusengesha umwuka. Haleluya. Haleluya. Ngo bituma abatambyi batakibasha gukora imirimo. Ntawavuze ngo no nari mfite gahunda uyu munsi nagombaga gukora. Oya, nta pastor uhagurutse bavuge nta wundi wavuze zararangiye. Icyo cy'Imana cyamanutse. Nukuvuga ngo kuramya kwacu, kwinjira mu Mana kwacu, tuba dukeneye kwinjira ahandi mu ndunduro, aho Imana imanuka igakorera muri twebwe, ubushake bwacu bukarangira. Haleluya. Niyo ndunduro yo kuramya, niyo ndunduro yo guhimbaza Imana. Tugomba kwinjira mu mwuka w'Imana, umwuka w'Imana agakorera muri twebwe, akagera tubwira ngo we tuza ntacu kivuze, kuko byarangiye ibyawe, hakenaho Imana. Bene data, ndabinginga kugira ngo mureke twinjire mu cyumba cyo kwinjira mu mwuka wacu. Mureke twinjire kugeraho Imana, aho Yesu
yaje kudushira. Aha niho umugaragu w'Imana yarari, Adamu. Biri tubwira ngo yari nuvuga ngo Imana ngo yamukebeya ingobyi imushira muri Edeni. Nukuvuga ngo yamushize mu Mana, yamushizaho ubwenge bwe budakora. Mwibuke neza amaze kubona ko amaze gucumura ngo yasanze yambaye ubusa. Kubera iki? Kubera ko yije mu bwenge bwiwe. Ubundi busanzwe si ubwenge bwe bwakoraga, hakoraga ubw'Imana. Amaze kuva mu bwenge bw'Imana yije mu bwenge bwa muntu. Niyo mpamvu uyu munsi nabwe nibwo turimo. Niyo mpamvu tugera tureba ibitagenda. Niyo mpamvu tugera tubona ngo uyu nguyu yankandagiye, uyu yamvuza nabi, uyu nguyu iyandebye mu rusengero azandeba nabi. Iyo ni imitekerereze y'abadayimoni. Tugomba kwirenga. Imana irashaka yuko itorero ryayo rikura, ari bo wowe, ari bo njewe, kugira ngo turenge ibya kimuntu, twinjiye mu mugambi wa Yesu Kristo. Icyamuzanye, yamuzanye kugira ngo atwinjize hahandi twavuye. Haleluya. Nimba uri umukristo wo mu materaniro yo ku Cyumweru, reka nkubwire, ntahuragera. Nimba uri umukristo wo mu rusengero kuvuga ngo kanaka yaje gusenga ngo ni umuntu w'Imana ngo azayitanga buri munsi, ntahuragera. Aho naje narahageze. Aho nageze nsanga ni umukristo mwiza. Abashumba batangira ubuhamya bavuga ngo uyu muntu aritanga cyane, arakora. Yego nibyo, ariko ntibihagije. Amen, amen. Icyama twagira umugambi, icyama tugahuza inama uyu munsi. Duhuze inama, munyemerere abantu bari hano, duhuze inama yo kuvuga ngo twinjiye aho Imana ishaka ko tugera. Twinjiye muri ya mitekerereze ya Kristo. Imitekerereze ya Kristo si yo gutekereza ibyo kurya n'ibyo kunywa, oya, ni ugutekereza ubwami bw'Imana. Ngo amategeko y'Uwiteka niyo bibwira ku manywa na nijoro. Dutekereza Imana buri munsi ku manywa na nijoro, twumva Imana buri munsi ku manywa na nijoro. Iyo winjiye mu bwenge bw'Imana uzubona Imana. Iyo winjiye mu bwenge bw'Imana uzubona ijuru, uzubona ibyiza by'Imana, ukanezerwa ibyiza byo mu rusengero. Wabona mwene so ukumva ukamubonamo Imana, ukumva hari ico wamarira kubera ko Imana iri muri wowe. Ariko uyu munsi ntaco wamarira, habe n'umwana wawe ntaco wamarira kubera ko ntaco ufite. Tuvuga ngo ufite amafaranga no busa. Abantu bazahwera bayafite, mukaje kwa muganga akavugwa bikanga. Satani ntabwo azagutinyira ibyo ufite cyangwa se aho uhagaze, ahubwo azagutinyira uwo muri kumwe nawe. Amen. Satani azadutinyira kuko turi kumwe n'Imana. Icamba tukinjira mu cumba c'umwuka, icama tukarenga aya masengesho y'ahangaha, dusenga tubw'Imana ngo Mana utwinjire mu mwuka wacu kugira ngo tubashe kugeraho uwo kontorora wenyine. Imana yamana kumanuka muri wowe, yamaze guteka muri wowe. Iyo uri muhimbaza Imana, uri muvuga Imana, uba uri mubwira Imana ngo Mana nyinjiza hahandi, nyinjiza mu cumba canje. Iyo wamaze kukigeramo, Imana yonyine iraza ikakwisangira, ikakubwira ngo warangije, ahasigaye tuza. Ni cya gihe uzawinjira mu cumba c'umwuka n'indirimbo uri murimba ikakunanira, cyangwa se usanga baririmbye mwaheze ku ndirimbo imwe, mwapanze indirimbo uko muzazirimba zose ziri ku murongo, cyangwa atangiye gusenga cyangwa atangiye kuririmba ukumva utakiririmbye, ukumva ishaje muri wowe n'amasengesho n'indimi. Nukuvuga ngo uba winjiye mu cumba c'Imana, hahandi utabasha kwikontorora wowe, hahandi utavuga ngo n'ubwenge bwanje, hahandi ushobora kwicara bugasha bukira wicaye ahantu hamwe uri uvugana n'Imana. Naho Imana idukeneye, ntidukeneye kuza kurahura hano uko usukurahura ngo twaje amasengesho niturenga ngo tuvuge ngo Mana turatashe twarangije. Oya, ntabwo twaje kurahura, ahubwo twaje kwinjira mu nzira y'Imana ishaka. Uyu muriro w'Imana tujane no mu ngo zacu turyamane, tuwirira mwejo abahura natwe bavuge ngo dore umurimo w'Imana, nukuvuga ngo dore Imana. Nibakubona bazavuga ngo dore Imana ngira tambutse. Haleluya.
nimba bakikwitiranya nawe ufite ikibazo, bagomba kukubona bakakubura, bakavuga ngo Jacques ntaki Jacques wa wundi. Nukubera iki? Nuko Jacques wa kamere yapfuye, hariho Jacques w'umwuka, hariho Jacques w'Imana uhari. Bavuga ngo uyu muntu none siwe, suku nguku. Imana idufashe. Amen.